isomo rya kabiri ku mategeko y'igisibo. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Bavandimwe, turakomeza isomo ryacu turebera hamwe bya bintu byemerera umuntu kuba yasiburuka mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadhani, igihe kumusanze ariho cyangwa se hakagira ikimugeraho muri ibi ngibi mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadhani, aho yemererwa gusiburuka hanyuma akazishyura iyi minsi nyuma y'ukwezi kwa Ramadhani iyo ari mu bishyura, yaba atari kandi mu bishyura akaba yarebwa n'andi mategeko nk'uko byagenwe nk'uko turibuze kubisobanura. Uwa mbere ni umurwayi uzahazwa kandi akagubwa nabi n'igisibo. Iyo uburwayi bwawe bugirwaho ingaruka no gusiba nko gutinda gukira cyangwa se kwiyongera cyangwa se kuba kubwakuviramo izindi ngaruka n'izindi ndwara bitewe no kuba wasibye, aha ngaha amategeko akwemerera gusiburuka hanyuma ukazishyura iyi minsi nyuma y'igisibo. Uwa kabiri ni umugenzi uri ku rugendo, amategeko amwemerera kuba yafungura hanyuma akazishyura iyi minsi nyuma y'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani. Mu bisabwa kugira ngo urugendo rwemerwe mu idini ya Islam, icya mbere ni uburebure runaka. Tubariye nk'ibirometero, twarugereranya n'urugendo rufite ibirometero 80 kuzamura, ubu nirwo rwemerera umuntu kwitwa urugendo rumwemerera kugabanya amasengesho no kuba yareka igisibo. Icya kabiri ni uko urugendo rugomba kuba ari urugendo ruziruye, atari urugendo rwa haramu nk'urugendo rwo kujya kwiba cyangwa se kujya kwidagadura imyidagaduro ya haramu n'izindi ngendo zizira muri Islam. Iyo urugendo rwujuje ibyangombwa bibiri bisabwa, aha ngaha uyu muntu iyo aremerewe ashobora gusiburuka hanyuma akazishyura iyi minsi nyuma y'ukwezi kwa Ramadhani. Aha dalili ni ijambo ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, aho nyagasani avuga ati faman shahida minkum shahra falyasum, uzaramuka agezweho n'ukwezi kwa Ramadhani muri mwe akakubona ajya gusiba, waman kana maridan, na wa wundi uzaba ari umurwayi cyangwa se ari ku rugendo fa iddatun min ayamin ukhra, uyu nguyu ajya hanyuma azishyure mu minsi yindi itari y'ukwezi kwa Ramadhani. Uwa kabiri ni umugore uri mu mihango, n'uwa gatatu akaba umugore uri mu bisanza. Aha umugore uri mu mihango yemererwa kurya, ahubwo anategetswe kurya, n'umugore uri mu bisanza ategekwa kurya hanyuma akazishyura iyi minsi nyuma y'ukwezi kwa Ramadhani. Aha icyo twavuga ku mihango nuko iminsi mike yayo ari umunsi umwe, iminsi ikaba iminsi 15. Aha ni kuri wa wundi utaramenya igihe cye nyirizina ajya mu mihango, kubera ko imihango igira ibimenyetso. Ibyo bimenyetso iyo byuzuye cyangwa se byigaragaza icyo gihe, iyo niyo mihango, naho iyo ibimenyetso bidahari byose aho ngaho cyangwa se muri kino gihe, iyi ntabwo yitwa imihango, ahubwo uyu muntu asabwa kwisukura agakora amasengesho akanasiba kabone nubwo amaraso yaba agisohoka. Aha icyo twita ibimenyetso ni bya bimenyetso abagore bagaragaza mu buryo butandukanye bitewe n'uburyo batandukanyemo mu gihe cy'imihango yabo. Turavuga nk'urugero nk'impumuro y'amaraso asohoka cyangwa se ibara ryayo cyangwa se n'ubundi bubabare ashobora kugira mu mubiri mu buryo butandukanye bitewe n'igihe cy'imihango. Iyo ibi ngibi bihagaze yaragabwe abimenyereye kandi azi n'iminsi yaragabwe ajyamo hakagira ikirengaho, aha ngaha iki kirenzeho ntabwo cyitwa imihango, ahubwo arisukura agatangira amasengesho agakomeza n'igisibo. Ibisanza nabyo ni nk'uko nguko, iyo bimejeje guhagarara uyu muntu arisukura agatangira amasengesho kandi akajya no mu gisibo. Aha dalili ni hadithi ya Aisha radiyallahu anha, aho avuga ati kanat ihdana tahidu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fanu'maru biqada'i sawmi wa la nu'maru biqada'i salah, ati umwe muri twebwe yajyaga mu mihango mu gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tugategekwa kwishyura ibisibo twangije cyangwa se byangiritse mu gihe cy'imihango, ariko ntitutegekwe kwishyura amasengesho. Aha undi wemererwa gusiburuka akazishyura mu gihe gikurikiyeho ni wa wundi utwite cyangwa se uwonsa. Iyo umubyeyi atwite akaba abona ko ashobora kugirirwa ingaruka no kuba yasiba mu gihe atwite, cyangwa se akabona ko ashobora kugira ingaruka no kuba yasiba mu gihe yonsa, uyu nguyu yemererwa kuba yarya hanyuma akazishyura iyi minsi yangije mu yindi minsi ya nyuma ya Ramadhani. Aha icyo twavuga ni uko iyo ubwoba bugaruka ku mutima we nko kuba yati nyira ubuzima bwe ko bwajya mu bibazo nyuma yo gusiba kandi atwite cyangwa se yonsa, uyu nguyu arishyura gusa nta kiro asabwa. Hanyuma iyo ubwoba bwe ushingiye ku mwana we atwite cyangwa se yonsa, uyu nguyu nawe yemererwa kurya, ariko uyu nguyu akazishyura kuri buri munsi yishyuye akawutangaho n'ikiro, ariko kugaburira umukene umwe kuri buri munsi.
aha dalili ni hadithi ya Tirmidhi na Abu Daud aho avuga ati inkuru y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaragize ati Imana yababariye umuntu uri ku rugendo kimwe cy'akabiri cy'amasengesho kuri salatu dhuhuri na al-asr na al-isha hanyuma anamubabarira kuba yasiba akazishyura nyagasani anababarira wa wundi twite ababarira na wa wundi bonsa abangaba bemererwa kuba barya hanyuma bakazishyura nyuma igiso cy'ukwezi kwa Ramadan. Indi mpamvu yemerera umuntu kuba yarya ni ukudashobora gusiba burundu. Ibi bishobora guterwa n'impamvu imwe mu mpamvu ebyiri. Iya mbere ni ukuba umuntu ashaje cyane mu gihe atagishoboyemo gusiba. Iya kabiri ni igihe umuntu arwaye uburwayi budateganywa kuzakira. Abantu bombi uko ari babiri iyo ukwezi kwa Ramadan kubasanze bageze mu bihe nk'ibi ngibi bemererwa gusiburuka hanyuma bakajya batanga ikiru cyo kurisha umukene umwe kuri buri munsi. Aha dalili ni hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma ku ijambo ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin iti imana nyagasani aho ivuga iti no kuri babandi badashoboye igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani bajye batanga ikiru aricyo cyo kurisha umukene umwe kuri buri munsi. Aha Ibn Abbas aravuga ati iyi hukumu ntabwo yahagaritswe gukoreshwa ahubwo iyi ngiyi yasigaye irebana na babandi badashoboye kuba basiba aribo basaza bakuze cyane na wa murwayi udateganya gukira. Aha bimwe mu byitonderwa twavuga kuri aya mategeko tuvuze aha hejuru. Icya mbere ni uko kugaburira umukene agaburirwa ikingana nka rubu saa mu bipimo by'uyu munsi twayifatira nko ku nusu n'irobo. Inusu n'irobo nibyo biryo bihabwa umukene uwo ari we wese muri bino bintu twavuze ko bisaba ko umuntu agaburira umukene. Aha ikindi twakongeraho ni uko ushobora kubafata abakene ukabashyira hamwe bose icyarimwe bangana nabo usabwa kurisha ukabatekera ukabagaburira. Biranashoboka cyane ko ushobora gufata ibi biribwa ukabibagabanya buri wese akabitwara ubu ngubu akaba ari nabwo buryo bwiza. Nanone kandi biranashoboka cyane ko kuri buri munsi usabwa kwishyura cyangwa se gutangaho ikiru wajya utoranya umukene umwe ukamuha. Aha umuntu aramutse ashatse kurenza kuri bya bindi byagenwe byaba byiza kurushaho mu rwego rw'ineza. Ikindi cyitonderwa ahangaha ni uko kuri wa muntu udashoboye kuba yakishyura nka wa murwayi twavuze udateganya kuzakira. Urugero nk'umurwayi wa kanseri yarenze aramutse nyagasani amukoreye ibitangaza agakira uyu muntu ntabwo asabwa kwishyura ya minsi yishe kandi nta nubwo asabwa kuba yatanga ikiru igihe cyagiye cyamugezeho nta bushobozi yari afite. Bisobanuye ngo aba bantu uyu musaza n'uyu nguyu udashoboye kwishyura iyo iki gihe kigeze nta bushobozi bwo gusiba bafite nta n'ubushobozi bwo gutanga ikiru bafite icyo gihe iri tegeko ntabwo riba rikibareba icyo gihe bararibabarirwa. Niyo bagize ubushobozi nyuma y'aho ngaho ntabwo bisigara mu madeni yabo ngo bazabyishyure. Ikindi cyitonderwa ahangaha ni uko umuntu akwiye kwishyura ibyo yangije muri Ramadan no mu bindi mu mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala akibona ubushobozi. Si byiza gutegereza nta nubwo ari na byiza kwirindiriza kuko utazi igihe nyagasani azagufatira bityo wari ukwiye kwihutira gukuraho ideni ry'Uwiteka. Ikindi twavuga ni uko ibi bigaragaza impuhwe z'Uwiteka ku bagaragu be n'ubworohe bw'idini ya Isilamu kuko ridategeka cyangwa se ngo rishyire ku mugaragu icyo adashoboye. Buri muntu ategekwa icyo ashoboye kandi nyagasani ntabwo yigeze yikoreza roho ikidafitiye ubushobozi. Aha nanone twibutse ko kurya idakora isunaze nk'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaba ari n'umwihariko kuri umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuko abatubanjirije iyo babaga baryamye nyuma yo gusiburuka ntabwo bemererwaga kongera kurya keretse izuba rirenze kundi munsi ukurikiyeho. Aha ngaha nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye ubushobozi n'ubu burenganzira bwo kuba twarya nyuma yo kubyuka nk'impano kuri umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya Anas mutafaqun عليه إن ما نرى في التسحر فإن في السحور بركة مجمع الجدا فكم يركو ميدا فهرمو بركة زويتك إكيندي نمر سنة بوتين إذا يدا فكم يجمع تشجع نما تأتي نتشجع تندا تتجور جهرا أهنعها كو إن ما نرى محمد صلى الله عليه وسلم بعد جواب سنجرنا يو إدا فو هنما أربع زوا أتي استهجتي إدا فو يعني نستنجر في الجلسة جرها بعهرمو إجتينغ نجت زيدي أرسل بزاتي 50 آية بعهرمو ikigereranyo cya aya 50. Ikindi twavuga nuko ari byiza gufungurira ku itende kuri wa wundi ugiye gufutura.
yaba tayibonye agafungurira ku mazi yaba bidashobotse agashaka ikindi cyoroshye gishobora kumworohereza gusiburuka. Aha harimo hadisi ya Salman ibn Amir al-Dabbi imani mwishimire aho avuga ati mwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaragize ati uzaba yasibye muri mwe najya fungura ajya fungurira ku itende natayibona asiburukire ku mazi kubera ko amazi asukuye kandi asukura. Aha ni sunna kwihutisha gusiburuka hanyuma kirazira muri Islam gufatanya ibisibo bibiri no kuvuga ngo gufatanya iminsi ibiri hatabayemo kurya iftari cyangwa se gusiburuka. Bisobanuye ngo ntugiyemeye ko umuntu asiba ku wa mbere no ku wa kabiri ngo amare iminsi ibiri nta cyarashyira mu kanwa. Mu Islam wicikwa n'ibyiza biri mu kwezi kwa Ramadhani. Soma Qur'ani kenshi cyane kubera ko kwezi ari ukwezi kwa Qur'ani ni nako kwezi nk'Imana rushagaho gusoma Qur'ani kurusha andi mezi. Ikindi tanga amasadaka menshi cyane kubera ko muri hadithi z'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bigaragara ko yari umunyabuntu ariko akarushaho kuba umunyabuntu no gufasha abakene no kwitanga mu kwezi kwa Ramadhani. Ikindi wicikwa n'isengesho ry'itarawe n'andi masengesho n'ibindi bihagararo bya nijoro byagenwe muri Ramadhani byaba ari iby'ubushake n'ibindi by'imigenzo n'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ariko imigendo inzo ikajijwe. Gerageza ukore itikaf niba ufite umwanya cyangwa se ufite ubushobozi. Aha ngaha uzaba urushaho kwigereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Tugerageze kandi kurushaho gushakisha Lailatul Qadri by'umwihariko mu minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadhani muri buri biharwe by'amajoro ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadhani. Tusabe Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala atworohereze kandi aduhe imbaraga atugeze ku kwezi kwa Ramadhani kandi anaduhe umurava n'ubushake bwo kwibombarikamo kuko ari we ushobora byose. Thank you.